hanyuma tukavuga kuri Ani Elijah utayizamu utayizamu amaze kugera muri camp ageze ku mugoroba ariko yayirayemo na unyana mbaye jezi yambaye umwenda uri ukirango cya equipe nationale ntabwo ari amagambo noneho n'umwenda arawambaye arawambaye nabonye nagafoto amafoto rwose bo postinga ati arahari ari gusa amakuru hari tutabona gihamya ko ku federation anta ndetse na nawe kazungu federation rinze kugikira na kimwe ivuga kuri ibintu bya Elijah kubera iki ni namakosa akomeye ahubwo nge ifirwa afite itagira iki itasobanuye kugura abantu mu rujijo icyambere cyo nihamagaye batinye cyamagawe bati yavuye ntabwo azagaruka yavuye mu herero umwiherero yahugarutsemo kugeza ubu ko ntacyo ifirwa afivuga icyambere cyo nihamagaye mashimwe 27 umutoza hamagaye bara twagiye ira liste dusanzwe dufite ntiyayijeho havugwa byinshi kwazaza muri nationale tugiye kubona tubonaje muri camp tubona vuyemo none yagarutse federation nta jambo narimo iravuga kuno musore kwari kidakora urushijo yarukuyo kuko no kamarada agomba kugira federation imeze nk'iri kutwubikira iri kutwumva imeze nk'iri kugira ngo yumve ibituvamo dushaka kuvuga ibikumva none ngo yavuye muri camp narase kipe nationale niyo gukinjamo koko niyo ku niyo guteza impuha no kutuma abantu bavuga ibyo bishaje kandi hari inzego zahagombye kugira icyo zibivugaho na amakosa mbara kuri federation kuko ekipe niyacurika niyo bari kuvuga ngo umwataka rutayizamu hano Elijah ukomoka muri Nigeria yahawe ubwenegihugu azana ikintu ikipe y'igihugu ni mu bishyira hagaragara hava n'iki kintu niyo wabo babimenye yuko azakina u Rwanda ubwo rero Ferwafa gahunda y'abakinnyi rero bandi bakina hanze uko bazagenda bagera muri camp iteye ku buryo bukurikira Sibomana Patrick Papi azaza umusibejo ngo nubabone kwa gatanu kwa gatanu kuri 2024 champion Ntwari Fiacre warawe kinye match na Mamelodi bakanganya kimwe kimwe Ntwari Fiacre azamo n'icyo cyanshimishije sigabanza marake ako sinze uramuntu mu post sinze nubwanire kuri Twitter avuga ngo big save ni Thomas Murambo Thomas Murambo yavuze ngo big save Ntwari kuri Twitter nabikunze rafiki yako muzika kazungu namuona Ani Elijah muri masita Thomas Murambo ni umunyamakuru ukomeye cyane ya posi bati save ukoze ntibaho mu myaka irenga 20 yatangiye muri Crosspass Sports umusore muto cyane nibuka ko Mariam Shaka Clever ari wamukundaga cyane Thomas Murambo akiri muto Thomas Murambo no witwa Robert Marawa niyo bakuna gukomentinga mbyibuka muri 2010 tukunda kureba kuri DSTV kuri Super Sport bara abanyamakuru bakunzwe cyane ariko Murambo nubwo aracyakora Marawa yaje kuza nkubivuyemo kuri ntabwo ikora kuri Super Sport yagiye mu bindi gira ngo ariko Thomas Murambo yayikurikirana garanje aravuga ati big save Ntwari ati kipe yoroshye yera byibura Mamelodi kuba yamutekerezaho nubwo nanjye ntaramukura amaso Mamelodi aranayizonga cyane ruga ko bigeze no kuyikora mu gikombe cy'igihugu nubwo ntaramukura amaso yakuyemo penalty zigera muri zona kwa peri ikomeye ikwiye kugira abakinnyi bakomeye n'abanyarwanda bakomeye niba ushaka abanyamahanga bakomeye bahembwa menshi ayahembwa hariya ngo yamuhemba uriya ava muri APR ajya mu ikipe ikomeye kurusha TX Galaxy mu gihe ikipe yabageze mu matsinda sindamukuraho amaso nanjye keretse wabyanze kavuga ati nashashaje ariko ntumbwire ngo Pierre ngo aharwaniye umwanya na oya byo kubeshyana urashaka kubaka ikipe ikomeye muri Afurika ugomba urabona Mamelodi abenegihugu barapakiye babahanga ku buryo niyo yakiri idafite abanyamahanga yatsinda abene igihugu bayo barakomeye shaka kubikora nka Bayern ikagira Bayern ibikomeye kubene igihugu abadage beza bagomba kuba n'abanyamahanga bakomeye ibyo bintu byo mugomba kubihuza ibiganiro bya police ngiye ndavuga mu mafubi bise ngiye ndabona ngiye kumukinnyi umukinnyi utaravukiye mu Rwanda utazi ikinyarwanda tugiye guha ku represent igihugu ngewe ntabwo nabonaga ko Ani Elijah cyari cyo gihe nari nkene we Ani Elijah si ukuvuga ko ari mubi si ukuvuga ko wenda ari mubi ariko ku rwego rwo kureprezenta igihugu ari umunyanigeria nubwo ngo ni umunyanigeria duhaye ububasha bwo gukinira igihugu cy'u Rwanda nge mbona kitari iki gihe nari nkeneye nk'indi sezo muri Rwanda Premier League yo kumureba itari imwe nk'ebyiri akanyemeza ko ari umukinnyi ukomeye kuko ntabwo ngewe evaluation ye ari byinshi bavuga yo kugira ngo anta twe twashidikanyaga n'utuvuga tuti Elijah sezo ya mbere twanashidikanya ko yaza muri Rayon Sports akaba yayibera umwataka mwiza cyangwa waperi uwo murongo turimo rwose twese
ubu mukinyi rero utudukishidikanya ko yaza muri APR na Real akiyempuza akayitsindira bitaka kayibera rutayizamu mwiza ntabwo ari cyo gice cyo kuba twaze tumufata ngo ajye mu bavuye kubera seze imwe tweretse muri bugesera ku cyago 15 none se tima nkwibarise ntacyo bitwaye nta kontra agiye gusinya ndashaka no gukina nkuko tuzi na nabagohuse baguhuna basiko ibyo rero nibyo byo kwidikiriza byo kwicisha amazi byo kwisimba impamvu rero uzi impamvu yabyo nibyo nge nagarutse igihugu rakize ministeri ya Ferwa firabwe ngo tubahaye ububasha mushaka bakinye ariko bakinye tubemerera nabakinye bwemera double nationalité ariko batadusaba n'igikoroto cy'atanu bageze kuri onana onana aravuga ati ngewe kugira ngo mpebe 70 by'idolari kubera ko dukene abantu b'ubuntu hitima nge nemera ko aniye rije ari hejuru ya shuti hejuru ya mugenzi bienveni hejuru ya abataka bose dufite n'abari hanze tutazi nemeranywa nawe ko aniye rije siwe twari dukene si cyo gisubizo ariko kubera ko dufite dukene abantu b'ubuntu hitima aho kugira ngo ncungire kuri inosa rwose shuti namena mu aniye rije nibyanga inosezo kanyizo Indi sezon za mene mundi ministeri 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 miragendera wenda n'ikibazo cy'amafaranga ifite muri ibi bihe yego nabyo wenda sinzi ejo niba mutara nabivuzeho twabigarutseho ko yatereranye ikipe ya handball kanyizo rwose yabigarutse ikipe ya handball kwa mwana nabigarutseho ni byiza muzi ikibazo tugeze kuvuga ko na Ferwafa ubwayo irimo ariyo iri kwishakira amafaranga yo gukoresha camp yo deni ry'amafaranga menshi afite miliyari irenga ministeri bere mu Ferwafa yego rwango ministeri arukuntu ngo nyine nta amafaranga ngo gifite kubera sinzi ntabwo gisora amafaranga nyine niba ari budget bayigabanyirije niba byaragenze cyangwa budget yarangiye ikiza nuko ari izindi gahunda nuko leta cyangwa ko ari izindi gahunda za leta ziri zihare nibyo nuko ama leta waba uri hotel waba uri iki amafaranga leta gufitiye ashobora gutinda ariko leta ntabwo igira barabishyura rwose barayishyura amafaranga barayishyura shore kuba yarababwiye ngo umushaka umukinyi wenda utaca amafaranga nibyo bababwiye ubu kubera ko wenda bahuje ko n'amafaranga bakinyi ubuntu gusa ariko hari ikintu wabirengagije iyo wabwiye umuntu gutyo uba hari ikintu ikipe y'igihugu wayiridikirije wayisuzuguye wayicishije amazi kuko umukinnyi udasaba amafaranga nawe uramwumva nyine n'umukinnyi na Peter ntiyasabaga Berovoro none se undi wayasaba ninde Adams we yayasaba we na we yasaba ariko waya gusaba nawe nuko yizeye akomeye Erija rero reka wenda agende kuko nana dutsindira tuzishima tuzaserebura ariko ngiye ku giti cyanjye nabonaga iki kitari cyo gihe ngo niturizera ko ari umukinnyi ukomeye kuko niyo urebye profile ye ubona uretse muri bugesera wenda tsinda ibitego 15 harahana imbere yaho muri Nigeria yakinyeseze eshatu atsinda ibitego bitatu urumva izo statistics ze ni ziteri mpungenge ikindi kintu bakwibaza ziteri mpungenge ataka mwiza azajya muri bugesera ashobora kuza agaca muri bugesera ndakaba mwiza bibaho mwiza n'imyandi mibare myiza azajya mu makipe akomeye uko abazwi havuye cyo shaka kuvuga bitewe n'ikipe avuyemo ajya mu makipe akomeye akwanta ibintu bya scouting nyina makipe yacu tuzajya n'umwanya wo kubiganira buriya namenye ko muri ibintu bihugu bya za Nigeria habatara nyinshi cyane siko muri za Rivers za Enugu Rangers za Inyimba ubusanga nk'amafaranga nyine amakipe ahemba uziko usanga za pena za Rio zibarusha guhemba kure ijana ku ijana bakirisha n'igihugu ijana ku ijana ariko none za Rio rero baba bavize iburayi ariko uzi kibazo hano kiri hari abakinyi ushobora gukura mu kazana uwo mukinyi mutoya mwizuriyo ntashobora gutekereza mu Rwanda okay umutoya abatekereza iburayi ariko ushobora kubona 27 28 yego ikizere cye cyo kujya iburayi ari gikeya ukaba wamuzana ari mwiza niyo mpamvu ngo aba scout waramutse wabyinjiye mukaba wati ngiye Nigeria ukamubwiye uti nzaguha ibi nzakwishyurira inzu nzaguha rekiritoma twebwe turacyatanga rekiritoma kandi ntibanatanga rekiritoma nzaguhemba yangaye ntabwo wabura abakinnyi beza abakinnyi beza waruzikora wari yavuye mu kicu cya gatatu azana araza akacenga agatsinda uyu Erica wasanga avuye mu cya kane yakinaga mu cya mbere buri abakinnyi b'icyiciro cya mbere Nigeria bakomeye so gusa nanone ntibemera kuza muri akarere kuba yahawe umwambaro w'igihugu twebwe umukinnyi yahawe umwambaro w'igihugu ntabwo tujya kontre kuko twego dukigikiye igihugu ko gikina kigatsinda twego dukunda amavubi nk'abanyarwanda na Nigeria tuzamushyigikira
nkundi wese uzanahabwa nubwo bubasha bwo gukina ikipe y'igihugu ariko ntibyatuma abantu nyine batagira impungenge batanibaza impamvu ari uhawe nyine uwo mwanya